Ni nk'amaraso mu mubiri. Tugomba guha agaciro ubuhanuzi. Cyane Abisiraheli bagiraga ikibazo, bagakenera kugira ngo bagishe inama Uwiteka, bamugishe inama, bagashaka umuhanuzi, bagashaka abandi bantu bamenyereye kuba hafi y'Imana. Igihe kinini ugasanga Imana ibabwiye icyo ibifuzaho, yabaga ari urugamba buhuye narwo, cyangwa ari igihe cy'inzara, cyangwa ari igihe cy'ibitero, bityo bagahamagara Imana, Imana ikababwira umugambi ifite. Ikindi gikuru ku buhanuzi, cyane cyane bigaragara ko igihe cy'ubuhanuzi ntabwo hazamo kwishyira hejuru, ahubwo ibyo umuntu afite bimucisha bugufi, bigatuma abanyamwuka bagira umumaro mu itorero, bagafasha abanyamasengesho, bagafasha abanyetorero kumenya umugambi w'Imana. Bityo bigatuma itorero ridashobora kubaho ridafite ubumenyi.